Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje Mwazo ujabu jema na nyuma kuri Kwizera Yesu TV, mwese nda basuhuje, mwizina rya Yesu. Amen, amen. Amen. Yako ujabu jema na mani duhaye jambo, jambo jiza cyane n'ubundi kandi sabyo kurivuga, nonaha kugira ngo abantu babashe kuryumva. Kudusenga Imana. Urakoze mwami Yesu, turagushimye cyane kubwira ijambo. Ngwino tubere umwigisha, ukoreshe igikoresho cyawe, Yesu, maze ijambo ritambuke nk'uko ubishaka. Kandi abagomba kuryumva bose ibafashe kugira imitima yabo ihembuke. Nsabiye abantu bose rero bumva ijambo n'abazaryumva nyuma kugira ngo ubahe imigisha kandi abafite ibyifuzo buri wese umubere igisubizo kuri buri cyifuzo. Nsabiye n'abarwayi ngo bakize ndabingingiye kandi nizeye ko bakijije mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugire kumva ijambo ry'Imana tubona hano mu gitabo kitangiriro igice cya 50 itangiriro 50 umurongo wa 14 kugeza 26 umutwe w'amagambo uravuga ngo Yosefu ahumuriza bene se arapfa amaze guhamba se Yosefu asubirana mu Egiputa na bene se nabandi bose bajyanye nawe kumuhambisha se bene se wa Yosefu babonye ko se apfuye baravugana bati ahari Yosefu azatwanga atwiture rwose inabi twamugiriye batuma kuri Yosefu bati so atarapfa iradutegetse ati muzabire Yosefu ibi arakwinginze babara bene so igicumuro cyabo n'icyaha cyabo kuko bakugiriye nabi none turakwinginze babara abagaragu b'Imana ya so igicumuro cyabo Yosefu bayemubwiye ararira ndetse bene se baragenda bamwikubita imbere baramubwira bati dore turi abagaragu bawe Yosefu arababwira ati mwitinya mbese ndi mu kimbo cy'Imana ku bwanyu mwari mushatse kungirira nabi ariko Imana yo yashakaga kubizanisha ibyiza kugira ngo isohoze ibi biriho none ikize abantu benshi urupfu none mwe gutinya nzajya mbagaburirana n'abana banyu bato arabahumuriza ababwira neza Yosefu aturana na mu Egiputa n'umuryango wa se Yosefu arama imyaka 110 Yosefu abona abuzukuru ba Efurayimu n'abana ba Makiri mwene Manase bavukiye ku mavi ya Yosefu Yosefu abwira bene se ati ngiye gupfa ariko Imana ntizabura kubagenderera ikabakura muri iki gihugu ikabajyana mu gihugu yarahiriye Aburahamu na Isaka na Yakobo ko izabaha Yosefu arahiza abana ba Isirayeli ati Imana ntizabura kubagenderera namwe muzajyana amagufa yanjye muyakuri no nuko Yosefu arapfa Yosefu apfa aramye imyaka 110 baramwosa bamushyira muri Egiputa mu isanduku yo guhambamo amagambo n'amagambo ateye agahinda njyewe nakunze Yosefu cyane Yosefu ukuntu yagize ubuzima butoroshye n'ubwanje kuba umutegetsi mukuru umwe w'Egiputa akaba nka minisitiri w'intebe mu Egiputa ariko yanyuze mu buzima butoroshye muzi ko kuva yarota za nzozi bakuru be bamwanze bamuta mu cyobo baramugurisha Yosefu ajya mu Egiputa umukozi kwa Potifari umukozi w'umurugo n'umuboyi
aza gufungwa bamuguramo patifamo bishye ko yashaje kumusambanya Yosefu aza kuvamo muri prison aza kuba umutegetsi koko ubwo rero bakuru be byaje gusohora ngende baje bahunga inzara yari abateye mu gihugu bari basigayemo baza bagera mu Egiputa basanga Yosefu niwe umutware waho Yosefu abakira neza na se nabaraza bajya Gosheni babayo nuko hari dusomye uyu munsi naho Yosefu mu by'ukuri agiye gupfa kandi nkuko mubizi Yosefu niwe ni mutoya mu bava kubavandimwe bose ukuntu yapfuye mbere y'igihe agapfa mbere y'abandi nabyo nagumye kubyibazaho ariko Imana impaye ijambo rikomeye cyane uyu munsi ni ijambo rikomeye ryerekana imbabazi kandi imbabazi zitanzwe n'umuntu wahemukiwe ku buryo bukomeye gutya ariko ndabyibajijeho ndavuga nta ibintu reka ngira icyo mbivugaho nsaba Imana ngo Imana yabishyizemo isaba ko mpavuga ariko ndavuga nti Imana ibintu ndabyigisha gute ko harimo ibintu byinshi byinshi bikomeye byo gusobanura icya mbere aya magambo dusomye uyu munsi turabonamo yuko Yosefu abona ko agiye gupfa kandi agiye gupfa ari we wari umurinzi cyangwa se ineza ubwoko bwe bwari bufite ari we yakomokagaho n'Imana Imana yakoreshaga Yosefu nyine Yosefu akaba ari nk'umurinzi w'umuryango wa Yakobo kuko Yosefu yari umutware ukomeye aho ngaho nta muntu uri kuvuga bariya abantu nabi cyangwa se agire abahutaze Yosefu akiriho kuko Yosefu ari umutegetsi muri icyo gihugu none Yosefu agiye gupfa ari wari ubagize niko navuga hamwe n'Imana nyine ubwo urumva atari ikibazo umuntu bari bacungiragaho bavuga ati turakomeye dufite murumuna wacu utegeka iki gihugu none ababwiye ko ari we ugiye gupfa mbere yabo mu by'ukuri ntabwo ari inkuru nziza ku bavandimwe be nubwo bamuhemukiye ariko bari bamukeneye kandi nubwo bamuhemukiye ariko bari bamufitemo inyungu kandi bakumva bakomeye muri icyo gihugu ubwo yari amaze kubabwira ayo magambo bavuga ati ndumva agiye gupfa ntibabuze kibazo bati ibyo byose nubwo twamuhemukiye ariko se ubone ko duhuye n'akaga arapfuye kandi ariwe twacungiragaho ariko yababwira ijambo rikomeye arababwira ati ijambo ngiye kuvuga hano rishobora no gukomeza n'abandi bahuye n'ibyago bagapfusha nk'umuntu cyangwa se bakabona umuntu n'inshuti yarabwiye ati imana ntabwo izabura kubagenderera nubwo napfa rwose imana izagiza ibasure kandi ibabere igisubizo mu by'ukuri iyo umuntu yabuze uwe abahungabanye bikomeye ariko y'imana ije iziba icyuho kandi igakomeza umuntu iyo umuntu ari mu mana neza niyageze ibyago imana iramukomeza ndetse akabitambukamo neza iri jambo ni ijambo rikomeye cyane kandi ni ijambo ryereka abavandimwe ba Yosefu yuko kiriya gihugu cya Egiputa hari Gosheni bari bakunze hari n'amatungo yabo bameze neza Yosefu mbere yo gupfa yarambwiye ati ibyo byose nubwo mukunze i Gosheni ariko aho hantu Gosheni haboneka igihugu cya Egiputa ntabwo ariho muzabe iteka urumva hese abahishurira yuko nubwo baguwe neza ariko i Gosheni atari iwabo ikindi yasize ababwiye Yosefu yababwiye yuko mu mitima yabo bashyiramo rwose ikintu cy'uko cyangwa se biyumvisha neza yuko iwabo ari igihugu cy'isezerano cyahawe Aburahamu na Yakobo na Isaka Aburahamu na Isaka na Yakobo akaba icyo gihugu cyabo mu mitwe yabo abavanamo yuko bakomeza kwishyiramo ko i Gosheni ho mu Egiputa ari icyo gihugu cyabo ahubwo abumvisha yuko igihugu cyabo amaherezo bagomba kuzabamo iteka
ari igihugu cy'Ikanani, kandi icyo gihugu cy'Ikanani nicyo bakwiye kwita igihugu cyabo. Bagatangira kubyitoza ko igihugu cyabo ari igihugu cy'Ikanani bahawe kw'isezerano n'Imana, Imana ikaba ikagiha Aburahamu na Isaka na Yakobo. Aya magambo rero impamvu nifuje kuyavugaho ni amagambo ashobora kugira ikintu twigisha. Abavandimwe ba Yosefu baramuhemukiye ku buryo bukomeye cyane. Bamaze kumuhemukira, ise akiriho, mwumvise ukuntu babipanze hariya cyangwa se ukuntu byagenze. Yakobo nk'uko tumaze kubisoma, hariho ubwishingizi yuko Yakobo namara no gupfa ntacyo bari abavandimwe ba Yosefu bazaba, kubera imbabazi Yosefu yabahaye. Ariko nubwo byagenze gutyo, izo mbabazi zikaba zari zihari barazihawe, bagize ikibazo gikomeye bumvise ko Yosefu agiye gupfa. Uravuga ati se ko Yakobo yamaze gupfa, papa wacu nyine Yakobo yamaze gupfa, none Yosefu ntazatugirira nabi? Aya magambo rero nyahabwa numvise nshaka guhumuriza abantu cyangwa se nshaka kubabwira icyo Imana yashyize ku mutima. Imana yagumye kwitegereza bariya bavandimwe ba Yosefu, ibona bafite ubwoba, bagendana nubwo imbabazi zatanzwe, ariko ntabwo bigize batuza mu mitima. Baba bati byanze bikunze, kuva Yakobo, papa Yakobo yaramaze gupfa, byanze bikunze Yosefu azatugirira nabi. Buriya nuko Yakobo yari akiriho, ariko namara gupfa tuzamererwa nabi. Buriya Yosefu na Yakobo yamaze gupfa, byarangiye yamaze gupfa, hasigaye noneho Yosefu n'abavandimwe be bamuhemukiye. Natekereje ndavuga nti kuko Imana yacu ni inyabwenge, kandi Imana yacu isoma imitima yacu, Imana yacu izi ibyacu byose. Natekereje ndavuga nti Yosefu yabigendeyemo, Yosefu yabaye umugwaneza, Yosefu yabaye umunyambabazi, Yosefu yabaye umukiranutsi imbere y'Imana. Ariko hari igihe buri muntu abigenderamo kubera impamvu, kubera inyungu yenda Imana ishaka kwerekana. Abavandimwe ba Yosefu ntibari batuje, bumvaga ko byanze bikunze nagenda hapfa umuvandimwe mukuru, agakurikiraho undi, hakazasigara Yosefu kuko niwe wari mutoya, azakora akantu akabihimuraho ku rubyaro rwabo, ku buzukuru babo n'abuzukuruza cyangwa se n'abandi bakomokaho. Bagora bafite igitima kidiye bati byanze bikunze Yosefu niwe mutoya, twaramuhemukiye kandi we utegeka iki gihugu, nitugenda dupfa dukuze kuri we, nitugenda dupfa. Hagasigara Yosefu azatwihimuraho ku bana bacu n'abuzukuru abagiriye nabi. Nagumye kwibaza ntawe nabisomye, ariko ndavuga nti Imana yashatse guhumuriza abavandimwe ba Yosefu. Ubwabo niwo bihambiye Yosefu, baravuga bati turamuhambye neza, twamushyize mu isanduku, byarangiye n'upfuye imbere yacu, nta mpungenge tugifite ubu. Nige twimwishinguriye, nige tumushyize mu isanduku, nuvuga ko ikibazo twari dufite cy'uko azaduhemukira cyo kivuyeho rwose. Ntabwo navuga ko bishimye, ariko mu mitima yabo baravuze bati impungenge zacu zivuyeho, Yosefu niwe upfuye mbere. Nige twimwishyire mu isanduku, byarangiye. Imana yashatse guhumuriza ari abavandimwe ba Yosefu, kandi Yosefu nta gihombo bifitemo kuko we yatanze imbabazi, yipfiriye neza, bamushyira mu isanduku, abandi basigara
bakiriho koko ariko bavuga bati niko tumwishinguriye ntake tukibaye n'abantu bacu ntacyo bakibaye ariko ndiba ko bagize ikintu narakita akadodo cyangwa se ikintu narakita ba ubuzima bwabo bwose bagendaga bavuga imitima yabo bati ibyo yose Yosefu yatushije gukiranuka kandi nubwo bamuhemukiye bahemukiye Yosefu ariko Yosefu ari umuvandimwe wabo buriya akubuvandimwe ntikajya kabura yose basigaranye umutima ubacira urubanza nubwo babariwe bwose ariko bagize ubuzima burangwa no guhora batekereza ko bahemukiye Yosefu Yosefu yigendeye ku gihe ajya kuruhuka asanga abasekuruza be mu by'ukuri aruhuka neza ariko abavandimwe be bagize ubuzima burangwa no guhora bicira urubanza no guhora bigaya no guhora basuhuza umutima no guhora bumva ko bakoze nabi no guhora badatuje aya magambo nayasomye ndabona burya icyaha kiragatsindwa nubwo koko Yosefu bamushyinguye nubwo Yosefu yapfuye imbere yabo ariko nibo basiganye ikibazo kuri iyi si bahora bibaza ukuntu bahemukiye umuvandimwe wabo ntabwo bari batuje ariko Yosefu we yigendeye neza mujye mugira neza kugira ngo n'imitima yanyu ituze mwe guhora mufite umutima wacu urubanza mube mu buzima butuje budafite ibintu bibabuza amahoro mu mitima yanyu abavandimwe ba Yosefu bamaze ubuzima bwabo bafite ikibazo cy'uko bahemutse Yosefu ntakiriho ariko basiganye ikibazo cy'uko umuvandimwe wabo upfuye bamuhemukiye Imana yashatse kugira ngo iturishe cyangwa se yizeze ko abavandimwe ba Yosefu bababariwe cyangwa se ko ntacyo bakibaye n'imiryango yabo ariko mu mitima yabo basiganye ikintu cy'umugayo cyo kwigaya cyo kwicira urubanza cyo kumva ko bahemutse mu by'ukuri nacyo ni igihano kuko ufite umutima uvuga uti kuko Yosefu umuvandimwe wacu twamushyize mu isanduku ariko ibyo yose twaramuhemukiye umutima umeze gutyo rero ntabwo ari umutima wakwifuriza umuntu mujye mugira neza nubwo abanzi banyu cyangwa se nubwo abo mwita ko ari abanzi banyu bapfa ariko iyo mufite imitima ibacira urubanza muba mufite imitima mu by'ukuri muba mufite akaga kuko kugira ubuzima burangwa no guhora wibaza no guhora utekereza no guhora wibuka inabi wagize no guhora wicira urubanza no guhora usuhuza umutima no guhora wumva ko wigaya ibyo ngibyo nacyo ni igihano mu bihano burya bishobora kubaho njye mbabwira yuko Imana burya iyo twihanye igitubabarira rwose ariko ntabwo bibuza umunyafu kuza navuga ko bari abavandimwe ba Yosefu nabo bari bafite umunyafu wo guhora bafite ubuzima butishimye neza ubuzima bubacira urubanza cyangwa se umutima uhora ubabaza ibyo bakoze nubwo Yosefu yari amaze gupfa rwose icyo nakwifuriza abo ijambo ry'Imana ni uko mwajya mugira neza kugira ngo muzagire amasaziro meza muzagire ubuzima burangwa n'umunezero mwe kuzahora mufite ikintu kibadonda ku mutima ko mwahemukiye umuntu ujya guhemukira umuntu nubwo yaba ari kure yawe yihemutse ni bibi cyane kugira umwanzi kugira umuntu wemukiye yaba hafi yaba kure burya ntabwo bihesha amahoro nubwo kandi yarapfuye iyo wamuhemukiye ntabwo uba utuje ufite umutima utishimye mu buryo bwuzuye cyangwa se utanishimye rwose kandi umutima ugucira urubanza tujye gusenga Imana rero tumere nka Yosefu dutange imbabazi ku baduhemukiye abaduhemukiye kandi nabo bihane ariko kandi icyo nakwifuza ni uko abantu bose bahirimbanira kugira neza kugira ngo twe kugira imitima itubaza ibibi twakoze turagushimiye mwami Yesu kubwira ijambo ni ijambo ryerekana ko habaye amateka atoroshye hariya mu muryango wa Yakobo
ariko tubonye yuko Yosefu yapfuye imbere y'abavandimwe be, nubwo bamwishyiriye mu isanduku ariko basigaranye imitima idatuje kandi imitima ituma bigaya ikintu bakoreye umuvandimwe wabo, bagora batishimye ndetse bavuga bati twakoze nabi. Yosefu yabashije gukiranuka kandi yabahaye imbabazi. Uduhe gutanga imbabazi ku baduhemukiye, Mwami Yesu, kandi uturinde kugira nabi kugira ngo tugire imitima itaducira urubanza, byambaje mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe nshuti yawe.